Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatatu tariki ya 12 ukwezi kwa gatanu 2021. Turahimbaza abatagatifu Akili, Nereyi, Pankrasi, Imelda na Epifano. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Bavandimwe turagenda kwerekeza ku minsi mikuru ya Ascension na Pentecosti tukazirikana experience z'intumwa uburyo zashize amanga zikamamaza Yesu wazutse natwe rero dukora urwo rugendo ku mutima tumenye ko Yesu yavuye muri iyi si ariko imbaraga ze yarazidusigiye isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa Mutwa 17 murongo wa 15 murongo wa 22 kugeza kuri 34 n'umutwa 18 umurongo wa mbere abari baherekeje Paulo barakomeza bamugeza Atene hanyuma bahindukirana ubwato ubutumwa bugenewe Silasi na Timote bubategeka ko bazamugeraho bidatinze Birumvikana ko Paulo yari akeneye abavandimwe kugira ngo bamufashe mwiyogeza ubutumwa. Burya ntago dushobora kogeza ubutumwa turi twenyine. Iteka dukenera abandi akaba ari n'impamvu mboneyeho umwanya nshimira abantu bose bafasha abogeza ubutumwa. Haba mu isengesho, haba mu bindi bikorwa ibyo ari byo byose bigaragaza ko banyotewe n'ingoma y'ijuru kandi ko mu byukuri iyo ngoma y'ijuru isaba ko buri wese agira uruhare rwe. Yemwe bantu ba Atene ubwo ni Paulo wari watumiye gusobanura iby'ingisho ze ahagarara rwagati mu rukiko araterura agira ati Paulo agiye kwisobanura yemwe bantu ba Atene ndabona ko mushishikarira iyobokamana ku buryo bukataje koko rero ubwo nagendagendaga mu mihanda y'umujyi wanyu nagiye mbona amashusho y'imana zanyu ndetse ndabukwa n'urutambiro rwanditseho ngo urw'imana itaramenyekana Paulo yagendaga areba ariko akanumva akabona hakiri ubujiji akabona hakiri umwijima ntajya yihanganira umwijima bavandimwe hari igihe tunyura ku bintu tukabirenza amaso ukanga kubona ukuri cyangwa se ukitinyira uti batagira ngo nigize umwigisha ugaceceka kandi ugaceceka wenda aho wari kuvuga Paulo rero ntabwo Arya indimi yamamaza Yesu abantu bose abonye bakiri mu bujiji arabibabwira ati rero nabonye handitse ngo Imana itaramenyekana none rero iyo mana musenga mutayizi niyo nje kubamenyesha Atene wari umujyi munini kandi umujyi warurimo ubukozi bwinshi harimo ibigirwamana Paulo niyo mpamvu adashobora kuharenga atababwiye atabamenyesheje Kristu ati Imana rero iyo mana musenga mutayizi niyo nje kubamenyesha Imana remye isi n'ibiyirimo byose
y'umugenga w'ijuru n'isi ntitura mu ngoro zubatswe n'ibiganza by'abantu ntikorerwa n'ibiganza by'abantu nk'aho hari kikennye ahubwo niyo ihabyo bose ubugingo ikabaha umwuka n'ibindi bakeneye byose yaremye amoko yose y'abantu ikurije ku muntu umwe iyatuza ku bwisanzure bwose bw'isi yashyiriyeho ibihe uko bisimburana ibakebera imbibi z'aho bagomba gutura ibyo Imana yabigiriye kugira ngo wenda nibayishakashaka babashe kuyishikira kuko mu by'ukuri itari kure ya buri muntu muri twe Imana ihorana natwe gusa ntitujya tubimenya umuntu yumva Imana iri kure ariko burya si Imana ibiri kure ahubwo ni wowe uri kure yayo nyagasani ngwino duye kwemera ko tugendana nawe ngwino duye kwemera ko uri hafi yacu ngwino duye kwemera ko uri inshuti inshuti y'amagara inshuti itwiyereka iyo Mana umugenga w'isi n'ijuru yashyize byose ku murongo ikebera abantu imbibi ibaha ibyo bakeneye ibaremera ibizabatunga ibaha ubwenge busumbye iby'ibindi biremwa kugira ngo bajye bahitamo icyiza kandi bashake ubugingo Paulo ni impamvu abwira ati iyo Mana niyo dukesha ubugingo ubwinyagambure n'ukubaho uko ariko kose nkuko bamwe mu basizi banyu bigeze kubivuga bati kuko turi inkomoko yayo ubwo rero dukomoka ku Mana ntitugomba gutekereza ko kamere y'Imana imeze nka bya bishushanyo bibajwe muri zahabu Paulo ashaka kubereka ko gukunda Imana ni ukutayitiranya n'ibigirwamana ni ukuyihitamo kandi tukayikorera ariyo Mana rukumbi iyo Mana nayo izaducira urubanza ni nayo ikeneye ko tuyikorera kugira ngo umunsi umwe izatubaze uko twabigenje Paulo kandi ntatinye no kubabwira iby'izuka ry'abapfuye ati Imana yashyizeho umunsi ugomba gucisha urubanza rutabera ikoresheje umuntu yabigeneye nk'uko yahawe bene icyo cyemezo umunsi imuzura mu bapfuye arababwira Kristo birumvikana Paulo rero ngo avuge iby'izuka ry'abapfuye bamwe muri bo bamuha urw'amenyo abandi baramubwira bati kuri iyo ngingo tuzakumva ikindi gihe hari igihe umuntu yumva ijambo ry'Imana ariko kuko atari atiteguye guhinduka akavuga ati agahinyura bari abantu babatubeshya kandi nyamara icyo wamubwiye hari aho cyamukoze ariko kugira ngo yihagarareho akomere ku izima ry'amafuti ati bari baratubeshya cyangwa se agahunga hari abantu bahunga Imana bahora bayikwepa Imana ikamubwira akagenda yasoma bibiri yakumva Imana amubwira akayireka agafunga ntiyongere kuyisoma yakumva ijambo ryayo rimubwira ati oya ibi ngibi nzaba mbyumva yewe bavandimwe Imana iratubwira nta nigizareka kutubwira ese none nawe waba uri muri abo ngo bavuga ngo nzakumva ikindi gihe nyagasani ngwino umpe umutima wo kukumva kandi umpe ubwenge bwo guhitamo inzira zawe muvandimwe wenda warabwiwe ntiwumva wenda warabwiwe unanirwa gufata icyemezo nyagasani akumurikire Paulo barambwiye bati tuzakumva ikindi gihe nuko abava Marcio nyamara bamwe bifatanya nawe baremera urya ntihabura bakira muri abo hakabamo Dionisio umujyanama mu rukiko n'umugore witwa Damari n'abandi nyuma y'ibyo Paulo ava Atene ajya i Korinti bavandimwe Paulo yarigishaga ariko si uhindura imitima buriya abantu twigisha ijambo ry'Imana tujye twirinda no kugira igishuko cyo kumva ko tugoma no kumenya uko abantu bahindutse kuko ntitubishinzwe gusa turabasabira tukabigisha ibyo dushoboye iby'Imana dushoboje ariko ni wowe ufata icyemezo cyo guhinduka ahasigaye Imana ikaguha ingabire yayo
tukumvire rero Imana akandi twemere kubwirwa kuko hari igihe uzifuza ukubwira umubure. Turazirikana kandi Zaburi y'ijana na 148, nyagasani ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Yohani umutwe wa 16, umurongo wa 12 kugeza ku 15. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati, ndacyafite byinshi nababwira ariko ubu ntimwashobora kubyakira, ariko Roho nyir'ukuri uwo naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga yitumirije, ahubwo azavuga ibyo yumvise byose kandi akazabahanurira n'ibizaza. Bavandimwe, Roho nyir'ukuri, Roho w'Imana n'urumuri, ntushobora gukurikira Yesu Kristo ngo ukomeze gutura mu mwijima. Hari igihe umuntu aba afite ahantu muri we yabitse umwijima, ugaha ibintu byose Kristo, ariko aho hantu ukahakomeraho. Nyagasani, ariko nawe urabyumva, ahangaha nawe akukandekere. Ariko muvandimwe, ako kantu wanze guha Yesu niko gashaka kuzakujyana mu muriro w'iteka. Hari igihe rwose urekura ibintu bikomeye, ariko akantu gato kakizirikaho n'ukuri kakajya kakuboha, kandi buriya uko byagenda kose uwo nguwo aba ari umurunga wa Sekibi. Roho nyir'ukuri rero turamukeneye kugira ngo aduhe kuba mu kuri kose kandi mu kuri muri byose. Imana itumurikire iduhe kurekura buri kimwe cyose kugira ngo nyagasani ature muri twe. Roho w'Imana turagukeneye kugira ngo ibyumba byacu byose bifunguke, nta handi twiziritseho, nta handi tugifite ibikorwa by'umwijima, naho ubashe kuhadusura. Kandi twumvise ko uwo Roho azavuga ibihesha Imana ikuzo. Niwe rumuri rutazima, niwe mbaraga, kandi ni isezerano Kristo yaduhaye, kandi iryo sezerano rigahabwa buri wese uryemeye, buri wese upfukamye akamenya ko Imana ishobora kumukoresha. Yesu ati, azamesha ikuzo kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha. Ibyo Data atunze byose ni ibyanjye. Nicyo kinteye kuvuga ngo azafata ku byanjye maze abibamenyeshe. Nyagasani usingirizwe ko ntacyo watwimye. Muvandimwe, n'ukuri ntuzagire urwitwazo, kuko nyagasani ntacyo yakwimye, ntacyo yaguhishe, ahasigaye ni wowe wo gukingura umutima. Akumurikire, akwiyereke, kandi umugisha we uguherekeze muri byose, urakabaho.